ndanezerewe ni ibintu binejeje cyane kuba brand ambassador wa Karkar Baba. Kimwe mu bintu byatumye nemera cyangwa se mpitamo kuba brand ambassador wa Karkar Baba ni kubera ubwiza n'ubuhanga izi modoka zikoranye. Navuga nko ku bintu nka bitatu, navuga kuri performance, ni modoka zifite moteri ifite ubushobozi buri hejuru ngira ngo abantu baza soma neza bakabijyamo. Avuga ku bijyanye na environmental impact, dufite imodoka za electric, full electric, twarizo twalaunchinze uyu munsi, zihuza na gahunda y'u Rwanda yo kubungabunga ibidukikije. Ikindi kintu navuga rero ni ku bijyanye na consommation, ni imodoka zikonsoma neza, ni imodoka zifite technology iri hejuru na innovation zitandukanye muri comfort yayo mu kuntu mu buryo bwose iteye, ngira ngo nimuza kubona amavideo n'amafoto muraza kubona option nyinshi gifite. Murakoze. Nasuye uruganda rwa Dongfeng rukorera mu Bushinwa mu mujyi witwa Wuhan. Biranezeza cyane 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 ku bantu dukunda imodoka mu buryo bw'umwihariko kubona imodoka itangiye kuva aho itangirira, igira production line, itangira ari amabati gusa, bagashyiraho insinga, bagashyiraho amamortiseur, bagashyiraho amamoteri, bagashyiraho ibintu byose, hanyuma imodoka ikarangira yuzuye kandi ubona kuko ari imodoka ikora iri fully functioning. Ni ibintu byanejeje cyane, ari nabyo nifuza ko byagera no mu Rwanda, ngira ngo niyo mpamvu nafatanyije na Karkar Baba, nuko mu mishinga ifite harimo n'umushinga wo gutangira guteranyiriza imodoka mu Rwanda. Hanyuma ku bijyanye n'isoko ryo mu Bushinwa, byateye imbere cyane mu bijyanye no kugura electric vehicles, kandi ni ibintu byiza. Na leta y'Ubushinwa yateye inkunga abantu bakora amamodoka kugira ngo barusheho gukora amamodoka ya electric vehicles, ari nabyo natwe dushaka gutangiza hano mu Rwanda. Byatumye mbona ibintu byinshi mu Rwanda dushobora gukora ku bijyanye n'amamodoka, yaba ari ukuyateranyiriza mu Rwanda, yaba kuyakora mu Rwanda, yaba ari technology abashinwa bagezeho, n'ibintu twakigiraho mu Rwanda tugatera intambwe mu yabo. Ngira ngo ntanavuze, izi modoka ni imodoka zivugira. Ubundi kalite y'ikintu, ubwiza bw'ikintu, ukuntu ikintu kimeze ubwacyo kirivugira kigatuma n'abandi bakigura. Rero ni ibintu nibaza ko bizoroha, kubera ko niba ubwanjye nanjye ntwari imodoka nkaba mbona ubwiza bwayo, nkaba nzi neza ko ari imodoka ikora neza kandi nziza, ni ikintu nzashishikariza n'abandi. Ni ikintu nteganya ko gukorana neza na Karkar Baba mu rwego rwo kuyimenyekanisha, ariko usibye ko n'ubwayo yimenyekanisha. Murakoze. Ikintu navuga ni ugushishikariza Abanyarwanda kugura izi modoka za Dongfeng, T5, Huge n'ubundi bwoko butandukanye bw'imodoka dufite. Ni imodoka nziza, ngira ngo iyo umuntu aguri kugura imodoka areba imodoka iramba, imodoka ifite consommation nziza, inywa neza, itatwara amavuta menshi. Ngira ngo ibyo byose ni ibintu muzasanga ko izi modoka zujuje. Ubwiza bw'inyuma ndetse n'ubwiza bw'imbere, bwa moteri, bwa consommation n'imiterere yayo. Ikindi kintu cyiza kuri izi modoka, abantu kenshi bakunda kwibaza ese imodoka yanjye igize ikibazo byagenda gute, cyane ko ari imodoka nshyashya kuri iri soko ryo mu Rwanda. Rero icyizere nabaha ni uko hano ku cyicaro cya Karkar Baba dufite umukanishi wavuye ku ruganda, yaje hano akaba akora zino modoka gusa. Ni ukuvuga ngo ikibazo icyo aricyo cyose wagira, kuri bateri dufite garanti y'imyaka 5. Bateri iramutse igize ikibazo icyo aricyo cyose, uraza hano tukayiguhindurira cyangwa tukayikora. Ikindi ni uko hari na garanti y'imyaka 3 kuri iyi modoka. Ikibazo icyo aricyo cyose yagira, uraza hano bakayigukorera, kandi hari na maintenance ikorwa ku buntu umwaka wose. Murakoze. Ofisi zacu ziherereye kuri uyu muhanda wa Poirot urenze Sawa City mu kaboko k'ibumoso.